umwari kera mu mbere no mu rubohero ni imbere, n'umubonye ari imbere abona ubwo bwiza bwa mbere. Uwo ni we mwiza wa mbere kuko ni n'uwo hambere, ni we mukunzi wa mbere, ni nawe ndota bwa mbere, ni we nabonye bwa mbere. Njya kumukunda bwa mbere, njye namubonye ari imbere, maze ubwo ngenda ngana imbere ngo ndebe umwiza uri imbere. Kuva uwo munsi wa mbere ubwo urukundo rujya imbere, uwo mukunzi wa mbere ni nawe unkoraho bwa mbere, nkaba mu mutima we mo imbere. Umwari mwiza wa mbere atanga amahoro bwa mbere, afata neza uwa mbere umusabye urukundo bwa mbere. Nanjye mbaye uwa mbere, nawe ati iteka uhora imbere ku mutima, ntubwo ungize uwa mbere, mu mutima wanjye urimo imbere. Mbonye umwari wa mbere ufite ubwiza bwa mbere, uw'inseko nziza aseka mbere, mubona abonye ahora imbere, ni nawe mwiza wa mbere. Imana i Rwanda hambere yaremye abeza bwa mbere, ibaha ubwiza bwa mbere, no mu rukundo baba imbere, bagira ubwiza bwa mbere. Cyo mwari mwiza ikiri imbere, tera intambwe ugana imbere, maze dutambe tujya imbere, tujye gutanga urwa mbere. Ndavuga urugero rwa mbere, babone byose bijya imbere. Iteka nzaguhora imbere kandi nawe umpora imbere, uzajya umbyutsa bwa mbere, unyibutse nkubona bwa mbere ko nagukunze urwa mbere.